amazina yanjye ni Twivete Niyumufasha, nkaba nkora muri Sunset Shine, nkaba ndi umwarimu wabo, nkaba nigisha kubyina imbyino za gakondo by'umwihariko imbyino y'Ikinyarwanda. Uyu munsi tukaba tugiye kureba isomo ry'uyu munsi, turi bwigemo intambwe ebyiri, harimo icy'itandatu ndetse n'umutembo. Ibyo ni bimwe mu mbyino zikunda gukoreshwa cyane mu ndirimbo zacu za gakondo z'Ikinyarwanda. Reka dutangire mu makonde cyangwa se kugeza tubihagarika gake gake kugira ngo tubashe kugendana neza. Akaguru k'iburyo ugatera ku ruhande, ukajyana n'akaboko k'iburyo ku ruhande, umutwe ugahindukira ku ruhande rutandukanye n'akaboko aho kari. Umugongo akaguru k'iburyo, akaguru k'iburyo kari imbere ariko umutwe ureba ibumoso. Warangiza ukagerekaho gutwara igihimba. N'urundi ruhande ni gutyo. Mu mbyino nyarwanda ntabwo ari igihimba kimwe ntabwo ari umutwe, biba bitandukanye. Tugiye kureba gake gake uko bikorwa. Ubwo ni iburyo, ibumoso, iburyo, ibumoso. Dusubiremo turebe amaguru uko agenda kugira ngo tubashe kugenda kimwe twese hamwe. Iburyo, ibumoso, iburyo, ibumoso, iburyo, ibumoso, iburyo, iburyo, ibumoso, iburyo. Cha cha cha, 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 cha cha cha. Inshuro nyinshi ugenda ubikora nibwo urushaho no kubikora neza, nibwo urushaho kubikora neza, ukaba uri umwana ko waba uri kubikora muri iyo mbyino. The more you do it, the more you get. Ikindi kintu nakongeraho ni uko muri cyose uri gukora za ndimi wongeramo bonds. Cha cha cha, urigunga. Cha cha, wongeye no kwigunga amaguru umwigunga, ariko ujye wigunga bigendana n'umubyimba. Ugashyiraho n'umubyimba n'umutwe. Cha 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 cha, cha cha, ukongeraho n'amaboko. Cha cha cha, amaboko uyareba imbere umeze nk'ureba isaha wambaye cyangwa udukomo wambaye. Umutwe, amaboko, amaguru ndetse n'igihimba birajyana. Reka dushyiremo indirimbo twumve ko biri bujyane. Kabiri, gatatu, turi gukorera hamwe. Kane, gatanu, gatandatu, karindwi, umunani. Urumva ko mu ndirimbo biracyana, turi kumwe. Amaboko, igihimba ndetse n'amaguru. Ikindi twongeraho cy'ingenzi ni inzema, ni inyura. Iyo wakumva bikubabaza urakomeza ukamwenyura. Muri kubikora neza, murakoze. N'imbyino gakondo dusubiramo intambwe, tuyisubiramo inshuro nyinshi. Ujyana igihimba ku mpande umeze nk'aho uri gukora nk'umuyaga, uratemba n'uwo mu muyaga uguhuha ugatembana n'umuyaga. Za four elements turazifite.
Twibukiranye ko aho ujya hatandukanye n'aho ureba. Ureba iyo uvuye ntabwo ureba iyo ujya. Abantu benshi batemba ukuntu gutandukanye, hari abatemba bareba aho bajya, hari n'abandi batemba bakurikira akaboko, biterwa n'aho witoreje cyangwa se icyo umutoza ashaka kugiraho, cyangwa se ibikoroheye byose baratemba. Twagendanye izindi cumi n'umunani, zirindwi, esheshatu, eshanu, enye, eshatu, ebyiri, imwe, twasoje. Kuri uyu munsi nabateganyirije gukora icy'itandatu ndetse n'umutembo, tukaba tumaze kubibona na twese. Kuba tutumikane bazi bikeya, bumva babyishimiye. Mukomeze mubiryoherwe, umubiri ni mwiza, bitangiye kugaragaza reaction, ufite inyoso nta mukundiro wawishimye, ukumva ko ugomba gusohora ibintu udasohora. Ni byiza rero ko twakwitabira gahunda yo kubyina, kuko kubyina ni ingororamubiri kandi biradufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Murakoze, murakarama, turabakiriye. Thank you.